Wa munyamakuru umaze iminsi ugaragara mbona. Wabonye ahandi yasohotse gutya akata gutya, niho wabonye? Yego. Asohotsemo ahantu gutya akata gutya, undi muntu aravuga ati: "Wabivamo, wazabivamo." Ariko aba bana bakora turiya dukoryo, babahaye akazi bakaba ba detectives, kuko gutrackinga umuntu ukamugera aho umugera. Yewe, biriya byantunguye. Oya. Ubundi narashidikanyaga, ariko bishobora kuba byanyemeje ko ibintu ari uko. Ariko se ubundi, Ariko se, abamukorera iryo hohotera bamwirukankana kugeza aho avunitse, kuki badafatwa? Yabaye umugabo akaza akarega akavuga ati: "Njye barampohoteye." Kuko sintekereza ko yari kumwe n'utujuje imyaka Umva, y'ubukure. reka nkubwire ijambo rimwe. Ikindi. Si umugore we warize bafitanye isezerano, si n'umugabo. Nta nubwo bari kumurega, bari kwandagaza. Biriya rero, Naniboneye umugore we aho yavuze ati: "Njyewe mwabivuga mwabigira, umugabo wanjye mukunda urwahewe." Njye hari ikintu kimbabaza. Uyu munsi wa none n'ubundi niba ari izina bararyandagaje, ntaveyo ashake Ararega. umwavoka arege Njye abamuguriye. niboneye umuntu yiyemera ati: "Ni njye wafotoye amafoto." Namurege. Namurege. Kandi akavidewo akabike Umva neza. se, Amurege. kugeza uno munsi wa none n'ubundi ni homba homboka. Amategeko hari icyo arengera uriya mugabo. Ibigaragara ntiyafatiwe muri in flagrante delicto, bigaragare ko wenda bamufatiye ku gihanga. Ku muntu ariko utabyemerewe, ku muntu ubujijwe Oya, n'amategeko. Nabyo ntabwo wabyemera. Ubujijwe n'amategeko. S'il vous plaît. Nyine umva icyo mvuga. Nabyo ntiwabiprova, nose wabiprova gute? Nyine umva icyo mvuga, ntabwo bamufatiye mu cyuho Mu cyuho. n'umuntu utujuje imyaka y'ubukure. Nta muntu wamufatanye n'umugore w'abandi ngo umugabo w'uwo mugore atange ikirego. Atanga ikirego. Umugore we bwite ntaho yamufatiye ngo amurege. Ngo amurege. Bivuze ko abari kumuzana amafoto, amavidewo, bamwamagirira hanze ahantu hose bati: "Murebe, murebe, muri gukora icyaha." Icya kabiri, yarahohotewe, akwiriye kuregera ibabaza roho. Icyo cyagiye kugihimba tu. Ariko umuntu watumye asimbuka amazu Ariko akwiye kubihanirwa. Yes, ashobora kuba wenda hari Ashobora kuba baramushyira ibikangisho bati: "Turagutema, turakuniga." Ariko burya icyaha gikorerwa rubanda nubwo atakirega, ubushinjacyaha bufite uburenganzira buregera bukurikirana abakoze biriya bintu. Yewe, ntekereza ko Oya, ubushinjacyaha, nako ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha biboneye nabo videwo, umuntu avuga ati: "Ni njye nafotoye, sintinya leta, ni njye wabifotoye ibyo bintu." Niko nabonye abivuga. Yarangiza agasirikiriza. Yego. Ibi rero ndakubwiza Kandi niba RIB irimo kutubwira bisomwa ku mvaho nshya, irimo kubwira abantu ko biriya bintu byo gukwirakwiza urukozasoni, byo kugira gute, bihanirwa, nifata abantu Bayizaniye inzego noneho. bahanwe. Bajyamo. Hey. Gusebanya, kuko uyu munsi ni uriya, ejo ni wowe uri kubizana. Ngewe ikibazo mfite ni kimwe: ni akaga kugeza aho umuntu avunitse amaguru. Biriya byo ni ikibazo. Nibo bamuvunnye. Ubu rero ariko mani, uriya mugabo aramutse abaye sérieux agashaka umwavoka mwiza, wajya wumva abantu barira bati: "Wowe kabyara watubabariye side ya papa, twabikoze tuzi ko ari ugutwika." Ayiwe, ariko uzi ko uriya n'umugore wa Sabe yajya kurega abishatse, afite uburenganzira. Hari ibintu nyamara agapfa kaburiwe n'impongo. Ubu ndabizi muraza kubisirikiza muvuge ngo KNC mutwe mutubeshye, mwe mujye mutubeshyira ngo twavuze ibi, twavuze ibi. Ntibasirikize, basirikize ibindi. Ariko ibi ngibi mubisirikize, turabibemereye rwose. Ndashaka babwire yuko uriya mugabo akaga yahuye nako, dushingiye ku mavidewo agaragara, amategeko aramwemerera kujya kurega. Yewe n'umugore we yabikora, yewe n'uwo bari kumwe yabikora. Ariko noneho uwishyira mu menyo ya rubamba avuga ko ari we azi ko ari ubutwari, menya ko uri mu gukomanga amageragere. Ibyo ndabikubwiye, simpanuye, ariko ejo bundi wabona Murangira duhamagaye ati: "Nimuza murebe wa mugabo wari urimo wamamaza." Muze. Muze murebe. Barimo harabika. Rero nabagira inama yo kubihagarika with immediate effect, sino murimo murikururira ishyano, murimo murikururira akaga. Erega hashobora no kuvuka umuco mubi nk'uyu, umuntu akazajya afata umuntu akamukubita yanze akamufotora akavuga ati: "Mwamubonye." Umuntu agize ati: "Ministère public yagombye kwiplaignant." Gusa ubushinjacyaha Ni ubushinjacyaha, ni ubushinjacyaha, ni ubushinjacyaha. Bakaregera rubanda. Bukaregera rubanda. Ariko noneho ngende. Ariko hari umunani uvuze ngo ariko nibamuzengereze, nawe yajengereje abandi. Nawe rero abyigireho, mwinda akiwa mwindwa. Un arroseur arrosé. Ah oui, ndio hivyo. Ariko uyu munsi wa none ari muri position isaba sympathy, kumugirira impuhwe no kumufasha. Ashobora kuba atabizi, wenda no kwitinya, ariko n'ubundi ari icyubahiro, already baramwandagaje, twemeranye. Inshuti yacu ni Denmark, ati: "Ntimwumvise se indirimbo bamusohoreye?" Ati: "Bigeze kure." Ese kandi Ntayo numvise njye. Ah, reka nisuhurize Umunyamerika Jado Dukuze. Reka Uravuze nkubwire ngo ikintu yahunze bamufata cyambabaje. video. Nigeze kubona Iyo akavidewo ka bagufashe Karara, buretse gatoya Godfa, nigeze kubona akavidewo ka Karara na ziriya mpanga ebyiri bari kubyina, bameze nk'aho bari bafitanye ubucuti cyane, bari n'inshuti cyane, ahubwo Wowe wenda nta bakaba makuru ufite. barashwanye, ubu ngubu bakaba barimo Reka nguhe kwihuza. amakuru, hari amakuru udafite. Clara ni Yame wowe, ya ni wowe, ya ni wowe wa yame wa presence. Clara ni wowe wa presence ziriya mpanga kuri Sabe. Noneho bagezeyo, yi Clara ni inshuti ya Sabe mbere ya ziriya mpanga. Mwese byagenze gute? Noneho Yaramwimye. Uretse gato, impanga zaje zizi kubyina neza kurusha Karara kandi zifite So, nanjye kuvuga ngo iki? Noneho gahunda yariho, buriya ngo muri kuvuga ntabwo muzi impamvu Karara afitiye umujinya w'umuranduranzuzi. Ni Urimo iyihe kunyumva? mpamvu? Ibyo Sabe yakoreye aba bakobwa b'impanga, urimo Yagombaga kunyumva? kubikorera Karara. Yari promises yagombaga guhereza nde? Clara. Yari yabimupromisinze se mu buhe I will buryo? help Yamuhaye you. iki? Yamukoreye iki? Uretse gato, yamuhaye iki? Ahubwo Yamuhaye kuko iki? uzamenya byinshi. Ahubwo uretse gato, ni iki impanga zahaye Sabe zatumye Sabe afasha aba bakobwa, agafata kameramani na kamera ye n'amatara ye, buri kimwe cyose akabyegurira impanga n'ibiganiro byabo bataragura kamera zabo? Oya, ibyo Aribyo. Hagije. Ahubwo ntibayikube kabiri, kuko hano hanze haraza kuba ibibazo n'umwana w'utubazo. Ejo nabonye umuntu, ngira ngo wenda ni filime ya Spiderman. Ari kugenda. Hari wa munyamakuru umaze iminsi ugaragara mbona. Wabonye ahandi yasohotse gutya akata gutya, niho wabonye? Yego. Asohotsemo ahantu gutya akata gutya, undi muntu aravuga ati: "Wabivamo, wazabivamo." Ariko aba bana bakora turiya dukoryo, babahaye akazi bakaba ba detectives, kuko guturakinga umuntu ukamugera aho umugera. Yewe, biriya byantunguye. Oya. Ubundi nashidikanyaga, ariko bishobora kuba byanyemeje ko ibi bintu ari uko. Ariko se ubundi Ariko se abamukorera iryo hohotera bamwirukankana kugeza avunitse, kuki badafatwa? Yabaye umugabo akaza akarega akavuga ati: "Njye barampohoteye." Kuko sintekereza ko yari kumwe n'utujuje imyaka Umva, y'ubukure. reka nkubwire ijambo rimwe. Ikindi. Si umugore we warize bafitanye isezerano, si n'umugabo. Nta nubwo bari kumurega, bari kwandagaza. Biriya rero Naniboneye umugore we aho yavuze ati: "Njyewe mwabivuga mwabigira, umugabo wanjye mukunda urwahe." Njye hari ikintu kimbabaza. Uyu munsi wa none n'ubundi niba ari izina bararyandagaje, ntaveyo ashake Ararega. umwavoka arege Njyewe abamuguriye. niboneye umuntu yiyemera ati: "Ninjye wafotoye amafoto," namurege. Namurege. Kariya kavidewo akabike neza, amurege. Kugeza uno munsi wa none n'ubundi ni hombahomboka. Amategeko hari icyo arengera uriya mugabo. Ibigaragara ntiyafatiwe muri in flagrante delicto, bigaragare ko wenda bamufatiye ku gihanga. Ku muntu ariko utabyemerewe, ku muntu ubujijwe Oya, n'amategeko. Nabyo ntabwo wabyemera. Ubujijwe n'amategeko. S'il vous plaît. Nyine umva icyo mvuga. Nabyo ntiwabipuruva, nose wabipuruva gute? Nyine umva icyo mvuga, ntabwo bamufatiye mu cyuho Mu cyuho. n'umuntu utujuje imyaka y'ubukure. Nta muntu wamufatanye n'umugore w'abandi ngo umugabo w'uwo mugore atange ikirego. Atanga ikirego. Umugore we bwite ntaho yamufatiye ngo amurege. Ngo amurege. Bivuze ko abari kumuzana amafoto, amavidewo, bamwamagirira hanze ahantu hose bati: "Murebe, murebe," muri gukora icyaha. Icya kabiri, yarahohotewe, akwiriye kuregera ibabaza roho. Icyo cyagiye kugihimba to, ariko umuntu watumye asimbuka amazu Ariko akwiye kubihanirwa. Yes, ashobora kuba wenda hari Ushobora turokiri. kuba baramushyira ibikangisho bati: "Turagutema, turakuniga." Ariko burya icyaha gikorerwa rubanda nubwo atakirega, ubushinjacyaha bufite uburenganzira buregera, bukurikirana abakoze biriya bintu. Yewe, ntekereza ko Oya, ubushinjacyaha, nako ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha biboneye n'amavidewo, umuntu avuga ati: "Ninjye nafotoye, sintinya leta, ninjye yabifotoye." Ibyo bintu ko nabonye abivuga. Yarangiza agasirikiriza. Yego. Ibi rero ndakubwiza Kandi niba RIB irimo kutubwira bisomwa ku Mvaho Nshya, irimo kubwira abantu ko ibiriya bintu byo gukwirakwiza urukozasoni, byo kugira gute, bihanirwa. Nifata abantu Bayizaniye ngo noneho. bahanwe. Bajyemo. Hey. Gusebanya, kuko uyu munsi ni uriya, ejo ni wowe uri kubizana. Ngewe ikibazo mfite ni kimwe. Hey. Ni akaga kugeza aho umuntu avunitse amaguru. Biriya byo ni ikibazo. Nibo bamuvunnye. Ubu rero ariko mani, uriya mugabo aramutse abaye sérieux, agashaka umwavoka mwiza, wajya wumva abantu barira bati: "Wowe kabyara watubabariye side ya papa, twabikoze tuzi ko ari ugutwika." Ayiwe, ariko uzi ko uriya n'umugore wa Sabe yajya kurega abishatse, afite uburenganzira. Hari ibintu nyamara agapfa kaburiwe n'impongo. Ubu ndabizi muraza kubisirikiza, muvuge ngo KNC Mutoni tubeshya, mwe mujye mutubeshya ngo twavuze ibi, twavuze ibi. Ntibasirikize, basirikize ibindi. Ariko ibi ngibi mubisirikize, turabibemereye rwose. Ndashaka mbabwire yuko uriya mugabo akaga yahuye nako, dushingiye ku mavidewo agaragara, amategeko aramwemerera kujya kurega. Yewe n'umugore we yabikora, yewe n'uwo bari kumwe yabikora. Ariko noneho uwishyira mu menyo ya rubamba avuga ko ari we azi ko ari ubutwari, menya ko uri mu gukomanga amageragere. Ibyo ndabikubwiye, simpanuye, ariko ejo bundi wabona murangira duhamagara kini: "Muza murebe wa mugabo wari urimo wamamaza." Muze. Muze murebe. Barimo harabika. Rero nabagira inama yo kubihagarika with immediate effect, sino murimo murikururira ishyano, murimo murikururira akaga. Erega hashobora no kuvuka umuco mubi nk'uyu, umuntu akazajya afata umuntu akamukubita, yanze akamufotora, akavuga ati: "Mwamubonye." Umuntu agize ati: "Ministère public yagombye kwiplaignant." Ubwo si ubushinjacyaha? Ni ubushinjacyaha, ni ubushinjacyaha, ni ubushinjacyaha. Bakaregera rubanda. Bukaregera rubanda. Ariko noneho ngendikana. Ariko hari umunani uvuze ngo: "Ariko bana nibamuzengereze, nawe yajengereje abandi." Nawe rero abyigireho: mwinda akiwa mwindwa. Un arroseur arrosé. Ah oui, ndio hivyo. Ariko uyu munsi wa none ari muri position isaba sympathy, kumugirira impuhwe no kumufasha. Ashobora kuba atabizi wenda no kwitinya, ariko n'ubundi ari icyubahiro already baramwandagaje, twemeranye. Inshuti yacu uri Denmark ati: "Nimwumvise se indirimbo bamusohoreye?" Ati: "Bigeze kure." Ese kandi Ntayo numvise njye. Gerageza gukora ibyo ntekereza. Reka nisuhurize Umunyamerika. Akabwira ko bitazashoboka, ndasaba Imana ngo imishurire nkomeze ibyo ndimo. Gerageza gukora ibyo ntekereza, abantu bakambwira ko bitazashoboka, ndasaba Imana ngo imishurire nkomeze ibyo ndimo. Nabajije abantu niba uko bagusenga ari ukuri, nababajije kenshi niba gusenga n'ufashe imfubyi nabyo ari hame. Ibibabaza ni byinshi, ntabura igisubizo. Ndagusabye Mana, ujye umpora hafi, umbwira igikwiriye. Ibibabaza ni byinshi, ntabura igisubizo. Ndagusabye Mana, ujye umpora hafi, umbwira igikwiriye. Umuntu aravuka, agakura, agasaza ntacyo agezeho. Izuba rirava, amapfa agatera, imvura ikagwa, umwuzure ukaza. Dukeka ko utakiriho kuko ntugikora, ntukigaragara, turi mu rujijo.